Okay, sawa. Wa mugabo, uremera gushyingiranwa nawe? Hoya rwose, pasite. Faustin. Ariko se bro, aba DJ muri Kigali ko nta n'umwe ugitanga filimi zimeze neza, ubu tuzabigenza dute ko? Ubwo se urakiri guhirahira uta umwanya wawe ujya gushaka filime ku ba DJ koko? Nyese niyo nakora agasobanuye kameze neza. Ibyo byaroroshye. Fata telefone yawe ujye kuri Google, wandikemo watch.agasobanuye xyz. Singizi filime nziza, agasobanuye kameze neza. Koko mbwije ukuri. Bakudiki, dore umuntu. Singizi filime nziza. Tugendaho. Byarakemutse. Ariko Nyashya. Umva, Nyashya yarapfuye n'isuka zamushyinguye, zimwe zaje aho umugesi nk'imbunda zakoreshejwe mu ntambara y'isi, izindi bazitanze mu byuma bishaje. Umva, ibyo by'amakuru y'imbunda n'uburyo zatonzemo imigesi ujye kuyabarira so. Ahubwo icyo mubaza. Ariko se urambuza ikigo? Nduzi ko habajijwe mama, abajijwe ko akunda papa, akabyemera bitamusabye imibare myinshi no kubitekereza. Ibyo bya nyoko na so wibimbwira, kuko sinkeneye kubyumva mu matwi yanjye. Ahubwo icyo ndi kukubaza ni iki ngiki: gufata ako gahinda kawe ngo ni telefone bigusaba kujya kudekarara ku Irembo cyangwa kwaka uruhushya muri leta? Umva, njyewe uzabaze Nyashya, ntabwo njya ndira inyama gutukura rwose. Telefone ni iyanjye, nyifiteho uburenganzira bwo guhamagara uwo nshatse, ngakupa uwo nshatse, nkanitaba uwo nshatse. Ikindi kandi, washyiramo iyo wotamiro yawe ngo ni umutwe, ni uko iyi telefone nta mugabane wawe uriho, nta wa so, nta wa nyoko. Nanayigura sinikopesheje. Nyashya, Nya. Kirambaza iki koko? Nyashya. Ariko ayo mashusho yawe wayekerana, uzi ko amatwi meza yarusha urukwavu rwashutse amatwi rwicaye munsi y'igiti cy'umutini kwa Tito. Nakubwiye ko Nyashya yapfuye n'isuka yamushyinguye bayitwitse, ntiwumva? Ushaka kundya se? Ngo ndashaka kukurya? Nkurya se uri umuceri, ubugari cyangwa amashu? Okay, noneho tubyoroshye. We nande se? Njyewe nawe. Umva, ujye kubyoroshya na so. Ariko Nyashya, ni iki kiri kugutera confidence nyuma y'aho nguhereye miliyoni 15 uzanye nakuye mu butumwa bw'amahoro? Umva, izo miliyoni 15 wampaye uzibare nk'aho wazitaye, cyangwa usapoze nk'aho bagukubise isasu ku rugamba agatwe bakakamena, izo miliyoni 15 leta ikazihereza umuryango wawe. None se Nyashya, ni njyewe uri kubwira ayo magambo cyangwa hari undi? Ubwo ngubwo n'uwo uhetse nyine, nimba utari kumva ko ari wowe. Ese ubundi nkubaze? Are you sure, Emmanuel? Usoma Bibiliya aho n'umunsi n'umwe? Oya. Umva, icya mbere ni amakuru. N'uburyo nakwizeye. Muri Bibiliya haranditse ngo uwizera umwana w'umuntu wese avumwe anatwikwe ajye mu muriro. Wewe wateruye miliyoni 15 urazima zose. Ni nyoko waguriraga isambu, ni so wubakiraga inzu, ni mushiki wawe warihiriraga amashuri. Ntekereza ko nta n'ikariso y'amafaranga 500 wigeze wigurira. Mwese chéri, warambeshyaga. Gashirame ntiwamaze. Ubu ndagira ngo ubwiye ko ziriya miliyoni 15 wampaye zampinduriye ubuzima ndetse n'umuryango wanjye. Ubu turatuje, turatekanye, turatengamaye, amata y'amaba ataratemba itoto. Miliyoni 5 naziguriye mama isambu mu cyaro, arahinga akeza ibijumba, imyumbati n'amashu. Miliyoni zindi 5 nazimuguriye inzu. Izindi 5 zisigaye nagiye kuziryoshamo n'umugore wanjye Dubayi. Bivuze ngo warambeshyaga, ntabwo uzakora ubukwe nanjye. Kuko uzi ko Imana itakiyunga na shitani, nako nanjye nashobora gukora ubukwe nkawe. Hanze hari abakobwa beza bateye nk'ibitunguru, ndajya kurya inyama y'ikiyoni ndeba iy'inkoko? Ese ubundi nkubaza, so yabyaye abahungu bangahe? Batatu. Bose barashatse se? Oya, hasigaye umwe. Ugenda umubwire rero akurongore. Kandi ikindi kandi nkwihanangirije, unyibagirwe nk'uko wibagiwe ibere rya nyoko. Na simukadi isabwa inzu ya nimero yanjye, uhite muri toilette. None amafaranga yanjye? Ngo amafaranga? Uranyaka amafaranga se? Ngende banki ujya kuyakanyuka. Nange. Urandeba yukize? Murebye ureba he? Umva ryo, udashaka ibintu byo kunyurira. Nturasura umusozi, igiti cyangwa igitabo? Gatandagaraza tandagutambike mu itindi, utumuke nk'umutimbwe wibwe n'ubwana bw'imbwebwe bwabwaguye bwana bwarabwara mu ijoro wajeje. Ariko siri kureba ukabona ngiye mfite umwanya wo gutukana nawe. None se ufite uwiki? Wo kukugira inama. Ugira inama se ngiye gushaka cyangwa urabona ngiye ku ishuri? Erega n'iyi si uriho ni ishuri. Ibyo nabizi, wibinyibutsa. Ntega amatwi rero mubwire. Umbwira iki se ntazi? Urabona imyaka maze hano ku isi idahagije ngo menye ibiriho byose? Ahubwo se uzi iki ko icyo uzi ari izina ryawe, ko wasanga n'irya so wararyibagiwe? Ibyo tubwira ni ngombwa, ibyo umbwira. Utekereza ko ari iki cyiza kiva mu guhemu? Naraguhemukiye se? Oya. Nahemukiye so, mama wawe cyangwa bene wanyu? Ushobora kuba utarahemukiye njyewe n'umuryango wanjye, ariko ugasanga hari abandi wahemukiye. Ngo mu urugero rwabo nahemukiye muziranye cyangwa musengana? Ntawe tuziranye cyangwa dusengana nzi wahemukiye, ariko si uriya mukobwa mwemere kuvugana kuri telefone, waramushimiye? I want problems always. Ibyo ntibikureba, ntushinzwe no kubimenya. Ibyo tubireke, twese ntidukore akazi k'umutekano hano? Cyane rwose, n'ubu kandi tukarimo. Amajoro turara n'ibehe dukubitira hano, ntubibona? Ibyo ndabizi cyane kuko nakagutanzemo. Ibyo ndabyemera, none se nkubaza. Mbaza. Baramutse baduhembye nk'ukwezi kose n'amajoro turara hano, hakaza umuntu akayagutwara yose, ntihagire n'aho ikiwuganda agusigira, wamukorera? Ubwo ngubwo akibitekereza aba arangije gupfa kare. Nawe urupfu rwatangiye kukunuka, ububwira iwanyu bacukuza imva bagure n'amaserekeye, kuko igihe kinini uramara ku isi ni isaha. Reka sha, ibyo ni iterabwoba, njye se napfa? Urapfa kabiri se kandi warangije gupfa, aho uburira ubwenge ukabura n'ubwakujyana kuri tuwarete koko, utekereza ko hajya miliyoni 15 z'umukobwa w'umusirikare akaguhera? Atampereza se? Aguhereza se kuko uri se cyangwa uri nyina? Uzi amajoro barara bahanganye n'imitwe y'iterabwoba, Boko Haramu, Al Shabab, ngo aguhereze? Uri igiki? Reka sha, uzabaze, nta mushirindagira nubwo yazana ibisongo burende na mashinigani nk'icyatanu arana aratsindeye. Reka mubwire, intangiriro y'uruhara ni amasoso. Ibyo se bishatse kuvuga iki, ko n'ubu utangiye kuvugira mu migani? Icyo bishatse kuvuga ni uko intangiriro y'urupfu rwawe ari amafaranga y'uriya musirikare. Reka sha, biriya nta byadanje, ahubwo twikomereza akazi. Umva, twakomeza akazi tutagakomeza, ngo agapfa kaburiwe n'inkongo ngo ni Mukaruti. Mukaroti usa ni muntu ki, yateye aturukanye? Mukaruti ni umugore wabuze ubwenge, nka Imana yamubujije guhindukira ahita ahindukira ako kanya, ahita ahinduka inkingi y'umunyu ako kanya. Wowe urahinduka iki? Umurambo. Reka sha, uzabaze, nta mushuka ngo n'imirindi y'imbere. Umva, nyamara ushaka amafaranga y'abandi wayatanga, cyangwa mugakora ubukwe bikarangira nk'uko yabigusabaga. Reka sha, uzabaze, njye ntabwo nashakana n'iriya mayibobo njyewe. No. Are you playing? What type of playing is Ok, ibintu ni bibiri: uriya amafaranga yanjye cyangwa dukora ubukwe. Reka sha, njyewe nashyingirwana na mayibobo nkawe? Aha turashize noneho. Matangiye buriya urukundo ngukunda ni nk'urw'ifi ikunda amazi, n'impeta nayo nayizanye kare. Ahubwo se ndayikwambikira ngaha cyangwa ku rusengero? Ubundi se kare kose wigiraga make? Erega iby'ifi yigira iri mu mazi si byo yigira iri mu mavuta. Tujye ku rusengero. Ariko ikibazo ni kimwe. Ukihe se? Turajya ku rusengero se twambaye inifomu tugiye mu ntambara? Ariko ibicucu biragwira. Pasiteri arashyingira imyenda, arashyingira abantu. Reka shaho, usaba sijye, ntabwo najya gushyingirwa nambaye imyenda ya polisi. Mada, tugende. Nuza ngo tugende cyangwa umariremo amasasu? Nuse urantwara gutyo, urabona ari ihene bajyanye kwiba? Sha, tugende man, wizana nk'ibi. Korera madamu, zana agatebe wicara hano. Ntagomba kwicara aho ngaho mu kwegera pasiteri. Se pasita, ndasiga umugabo wanjye ngo usange aho, we mpanga iki nawe? Icyo duhuriyeho ni Umwuka Wera. Akaba ari Umwuka Wera kukongoza ngo nsige umugabo wanjye nze nicara aho? Cyane da. Are you sure, Emmanuel? Ariko unateye neza. Ariko se pastor, ubwo utangiye ibiki? Gusa wa mugabo, uvuze ko inka y'umuturanyi yapfuye, ni wowe wayishe? Oya, ariko ndumva utangiye kurengera. Oya, ntabyo kurengera sha. Ahubwo se iyo cyana nta murumuna wacyo gifite ra? Wagiye kubibaza nyina se cyangwa ukabimwibariza? Hata ntawe ufite wowe? Oya, wari uharakingiwe vuba, amaze iminsi mike ashyingiwe. Bivuze ko ari we usigaye. Ese urabona afite umugabo, pasita? Uwo nta mugabo murimo rwose, mucafu sana. Twigisha ibyo twigisha vuba twitahire, ndumva utangiye kuzanamo rero. Kuva sha, ntacyo nabakora, umugore ntamubona ahangaha. Are you sure, Emmanuel? Ase kuza ahangaha n'ibyo ugiye kutwigisha bihuriye? Chéri, ngende se? Aha. I don't want peace. I want problems always. Turashize. Pastor, ibi ni None ibiki se kandi utangiye? Aho shigenda, ntacyo utareba se? Rare nare petit. Chéri, nawe urabyemeye se nitahire? Batinze ahubwo seti rya bwana bitewe n'icyatabaye. Kwa jina la Yesu. Aha, turashize none. Katika jina la Yesu, abazimu bashe. Umva pasiteri, nkingira nitahire. Umugabo wari hese? N'iyi mbwa. What? Pasiteri, uragiye utansezeranyije se nkumena ako gatwe? Ntabwo nabasezeranya nta makanzu mwambaye. Muje mu ntambara se? Mbara amakanzu andi, ashaka amakote, mbasezeranye. Urasezeranya imyenda cyangwa urasezeranya mama? Gira vuba vuba twigendere. Mugende mwambara imyenda y'abageni, muze mbasezeranye. Aha. Kandi usikuye harakureba se? Icya mbere ni uko umurongora tukitahira. Pasiteri, nabirangije kare, tugire twitahire. Okay, sawa. Wa mugabo, uremera gushyingiranwa nawe? Hoya rwose, pasite. Pasiteri.